sinja nivanga mu bya politiki. Abantu mukomeje kunzengereza iyo video nyimaranye iminsi narayibonye yatangiye sishobora kubivugaho. Muzagende mu biganiro mukore comment yo hirya sinshobora. Urumva? Si wewe yigide. Mureke twivugire kuri ngwino ndebe na Sabi. Aha ngaha ngiyewe ndashaka kubona ngwino ndebe ari gusohoka. Ntarabona video ya ngwino ndebe ibingibi ndabibona nk'igihuha. Nkeneye kubona video ya ngwino ndebe ari gusohoka muri iyi nzu yarayirimo. Twavuze ko bahuriye mu. Nkeneye kubona ngwino ndebe ari gusohoka mu nzu. Ariko amakuru ngo yasohotse mbere. Yani tunayigiza. Kama wacheza filamu. Yamubwiza ukuri. My friend mutegereze. Urumva njyewe nzajya ntegereza bimanze bisohoke. Mugiye karara. Mugiye karara. Ufite izindi video. Hi. Narebaho. Toya. Kara wanjye reka ho gato. Ati a. Kababwiza ukuri. Babwire ko video zisigaye inyuma zigize ibyaha. According njyewe nk'uko narebye video zishobora kuba ziri inyuma ariko sinshaka kuyiteranya. Sabe nta Sabe ndagufana ndi umufana. Uri kunyandikira mureke kunyandikira. Mwemuretse kunyandikira njyewe mfana Isimbi TV niyo televiziyo niyo YouTube channel yonyine nkunda ku buryo ntashobora gukora ikosa. Njyewe kugeza amasaha ndi hagati nk'ururimi yonza kuba ari nka kera nkora bya bintu byanteranyaga n'abantu nari kandi gukora ubuvugizi nari kubukorera nde. Rero kuko ubu ndi umushungerezi nk'abandi bose munyituma umotsi akintu ndi gufana ndi hagati ni breaking news y'ibyabaye. Video umuntu ari kuri rwanka bigize ibyaha. Iyi video bigize ibyaha ariko hari aho bizagira nka jwana ja hostinga. Mbonye video y'umuntu uri kwirukanka akaguru karavunika hahandi uyu muntu waririmbye yaravuze ngo karakonyoka. Mbonye akaguru kari gukonyoka ariko hano nagira ubwoba kugira ngo mubone ko ibintu biri planned bya danje. Reka nze mwumve yago ahangaha YouTube hari ikiganiro yago yakoze ahereza umudamu wa sabu ubutumwa. Yago ushingira kuki Yago TV show? Mwihangane wumve mwemuretse. Mwemuretse mwumve. Fite Sabe na mufungu fite. Weni yodo wewe na ni chino fite. Rono ye Sabe na chino fite. Oya. Nese yi video ireba hon. Trashiz. Bareba ga video gute. Mwemuretse kuzam. Oya vaho nga ukavuki. Mwemuretse. Nanze mbumvishi ifido ese ari hehe uyu mujene. Ese uyu nguyu video yazikuyeho. Chore. Usahara. Iyi ngiyi yagiyeho ryari 6 days wapi. Mungu wangu. Noneho. Mwe muretse ntabwo ndi bubahe mike ntabwo ndi bubahe mike. Four days. Six days oya. Shadow wapi. Agira umuntu mari linki agira umuntu unyorereza linki y'ikiganiro saba amaze gukora. Ah.
ndakibuze aa nta mike ndi bubahe nkeneye ikiganiro yagwamaze gukora hari agace yavuze ahanura atanga ubutumwa mumeretse nta mike ndi bubahe none aha wapi mwihangane mugumaho hasi baki uko chini ubundi iyi ngiye tuza gusubira inyuma iyi niyo bita operation kimangwema ikindi kiganiro yakoze ntuza ikindi kiganiro yakoze in one day umunsi umugiye bivuze ngo nikindi akigeraho reka ngishakire kuri ntuza reka njye kugicukumbura mwihangane wait a second mwihangane uratwanga warayibonye iriya video yura munyapolitiki maze igihe kirekire my friend nayibonye kera ariko niba ari na comment ntashobora gushyiraho niyo ntabwo nshobora kuyishyiraho nta kibazo erega ibintu umuntu aba afite ni byinshi cyane ariko ibyo umuntu asohora hanze ibintu biri ngombwa ko bisohoka hanze nimuza kwitegereza iyi video y'uyu mujene wait a second ndikubashakira aya majwi reka mbe mbagaruye gato refure ndaje mwihangane umwe muri niyo saga yabayeho kuri muri umva hano ahangaha muravana nk'amagambo nk'abantu bakuru iyi mesaje ubu nanayigenewe umugore wasabye mwumve anyumva hano ari ndashaka mwumve mesaje yago agiye guhereza umugore wasabye ahangaha iyi ni operasiyo nk'imwe munyibutse ya operasiyo yaguyemo Yonatani mukuru wa minisitiri wa Isiraheli yabereye muri ku kibuga cy'indege Entebbe iyi ni operasiyo nka komanda agiye kubohoza umwana we umva hano wumve nanayigenera umugore wasabye anyumva hano ari ntazasenye ngo kubera ko ngo hari ibyagaragaye ku mbuga nkoranyambaga no ariko yago ninuma yagwamanje gutanga inkomezi nyuma y'iki kiganiro nyuma yaho video yasigaye hanze ngo pa mwumve yago yicaye kuki umva hano ewe iyi mesaje ndumva nanayigenera umugore wasabye anyumva hano ari ntazasenye ngo kubera ko ngo hari ibyagaragaye ku mbuga nkoranyambaga no baka umugabo wawe ibyo yakoze cyangwa ibyamubayeho yemere gusaba imbabazi ahantu ajye mu ruhame bamuhanire mu ruhame ntabwo ari igicibwa nta kosa ritababarirwa yakoze mugira inama wabivamo sabe ratse watuze yago aya magambo yavuze mbere y'uko ashyira video hanze mungu wa nazare ndetse gato turebe ndetse gato
Memurete. Please, Twitter, kono umuntu ngo feminist yaje ngo ngiye ngo diferi ngo kuba ngo ndumudiro ngo I'm celebrating. Ntabwo ari ikintu cyo guserebura. Iki kiganiro kiracyarimo? Ikintu cyo guserebura divorce ni nka mino rupfu. Ariko mwebwe nyine ntago mubyumva mwebwe. Ngenda kumva, ngenda kumva. Hanyuma unyemerere dukomeze dukomeze. Ibyo byose birabaye. Ibanavuze yes, ni yes. Hanyuma nkaba ndewe n'ishema cyane no kuba ngiye kuganira n'umugabo unduta. Unduta urimo kumbonana. Inyumvana umutima mfite. Niba ufite inama bangire. Bayingire. Wibeshye. Umubano wanjye nawe ushobora kutumaza. Ujye neza ibyo arimo kuvuga. Uretse. Ntabwo hari ahantu hari guhita haboneka ni ukuvuga ngo mama yake reka mbabwire ntabwo nishimye twumvikane Godfather nahisemo kuzayanza ngafana nk'abandi. This is the breaking news in the city. The breaking news in the city. Nimwe surane kuko kugeza amasaha nta byo gufata side. Ndi hagati nde enjoying ibiri kuba kuko nk'abandi bari kubyenjoy. Uretse gato. Ahanga hano kuvuga ngo ngiye kujya njya hagati mfane nk'abandi breaking news nk'abandi. No kuvuga ngo iyi video ni muyitegereza. Clarisse sanga kuri televiziyo nako aza kuri space hano narambaje Clarisse kubona abantu bari mu muhanda urabahuza gute no gusambana no gushyira igitsina mu kindi. Clarisse arambwira ati Godfather ibyo mvuga ndabizi mbifiteho amakuru nakoze investment muri ibi bintu. Ndamubwira ntugize ngo kikarari ati nakoze investment y'umwanya wanjye no gukora iperereza. Urebye mu yandi magambo Clarisse ni Wegner. Ni Wegner, Wegner, Wegner ni cyagisirikare cyo mu nta mike mbaha mugumi yo hasi. Nta mike ndibuze kuba mwihangane. So, no kuvuga ngo Clarisse ameze nka muri ameze ni igenga. Akora iperereza ku giti cye. Agakora investment. Nuva ngo mu yandi magambo tubyita gute si ni umumerisenere wo gushaka amakuru yashyizeho na undercover ufite n'abasinayipa ba kamera kuri izo sinepa za kamera yadiporowe inzu wo mu nzu ahubwo se buriya gukwesitara kamera mu nzu ubwo ntibigize ibyaha kuko nituza kwitegereza ku mavideo ntabwo yavuze ko afite video imwe isigaye inyuma yavuze ko afite andi meho. Kubera iki video yasohowe n'uyu mugabo uri i Bugande? Where are we heading? Nico! Sengimana Diodone. Ntabwo ndi kumubona. Ndashaka kugira ngo aba YouTubere mwaciye ibintu muri kuryama ku YouTubere mugenzi wanyu. Kuna cya kuongeza ako. Hari abafeministe baje hano bavugira uyu mufemini uyu mudamu. Bavuga ko ibintu biri normal. Ibi biko normal. Avunitse akaguru we. Karavunitse. Joy. Noneho. Aho bigeze muri kizi video tuziguri. Ari kuzishyira ku isoko.
iyi ni operasiyo yakinwe ahubwo ni mu ndebere ariko rero turapfuye burareka mbabwire nuko Sabe yemeye video ko ariye ariko sindabona mu maso hasabe ngo mbone ko mwe muri iyo video muri kureba niwe ndikubaza uyu niwe uyu nguyu niwe no muguma ho hasi ntabwo mba ha mike mike ndayihereza umuntu mbona bikwiye kuko murazanga mugahuru turi bigambo bidafite bita making a sense mwemuretse gato ba aru mwemuretse gato mwemure mwemuretse gato ntabwo ari n'importe qui ndibuze kuba ndibuze guhamayike kuri buri wese aho bigeze birakomeye birakomeye umukapo fungura mikoro yawe umukapo uranyumva cyangwa bekumanuye tena urakanda ahantu hari mikoro uyifungure ndabona uri umunyamakuru wo muri showbiz urafungura mike cyangwa naguze uko wabikora meki niba wabonye mesaje yanjye saba mike nguhe mikoro uyu mugabo ari hehe kaza gato reka ndahiro papi muzane sakima uretse gato uretse gato sakima uretse gato abatipe bavanyeho telefone ntabwo ndi kukubona ntabwo sa nkusoka muri space wongera ugaruke sa nkusoka muri space wongera ugaruke ndi ntabwo ndi kukubona ngo nyiguhe sa nkusoka muri space wongera ugaruke nta muntu utari umunyamakuru ndi wihije ijambo uyu munsi ntabwo bikunda ugomba kufitanya isano n'itangazamakuru byonyine okay ubu nakubonye nawe uhindura ama profile cyane nimuza kwitegereza revenge meki wiriwe yes wiriwe godfather ukimara kubona iyi video wumvisha ugize ubwoba munda ngo nage ntago nagize ubwoba ahubwo nabonye ko muriro urakomeje kuri sabetu wowe nk'umuntu uba muri ibi bintu nk'umuntu w'umusesenguzi nk'umuntu w'inararibonye muri ibi bintu cyangwa bya media ubimazemo igihe kirekire meki ndashaka comment yawe ibintu abona byerekeraho bifite ni scandale cyangwa ni ibintu byapfuye gutambuka gutyo gusa ibi bintu urebye uko byubatse ndetse n'umuntu urimo nabonye ko ama video yego nasanze nanamuzi ntago abeshya wafashe video uwo nabonye mu kiganiro cya yago ko ndamuzi si John ndamuzi kuva kera cyane no muri iyo video
niwe wavuga ngo Sabe waretse ibyo bintu ndamuzi kera senga ariko n'uburyo muzimu ntago ari umuntu wabeshya so ni ibintu ubona ko by'ukuri ariko bishobora kuba byarabaye mu buryo abantu batatekerezaga bikaza kubyara sinerije abantu bagakora sinerije yo gufata amashusho Sabe akisanga hanze so mu by'ukuri ubona ko sinzi ikibazo Sabe yaba yarajyanye n'abantu gusa bigaragara ko afite ikibazo n'abantu benshi cyangwa se hari uburyo yagiranye ibibazo n'abantu bituma nabo bashaka uburyo bwose bashobora kumuhana nubwo ibyo bamuvugaho nta n'umwe bitabaho wari wese yabivugaho ariko nyine nk'umuntu nk'umu public figure cyangwa se nk'umuntu w'umu opinion leader ni hataje ni igicuruzo nyine n'ibijumba byarabonetse mu myidagaduro abantu barimo baracuruza kuri iyo mbona ko nubwo mwagiye mu nagiye mbona nyine hari my space mu kwana nagiye nyumva uko yagiye ameza abantu bagatwa mwe ati sibyo abandi sibyo ariko pe hano honye namaze kwemera ko ibyo bamuvuga ari byo niwe wenyine ushobora guhitamo kuba ya managing iyi situation kuko muri PR muri publication niwe ashobora gushaka uburyo yabimanaginga ariko ntekeza ko hano management yabyo ubu ngubu kakanyishoboka igihe yakaba yarayimanaginze cyaratakaye kandi aho bigeze cyane hataje ni ukujya kwikara impaka birangiye ngo dufada so ntabwo byoroshye ntabwo njye ndi kugira ni ukuvuga ngo niba mubyibuka tweet zirahari twakoze ku kibazo cya mbere nabwo nahamagaye Clara urukumva navuganye na Sabe ku giti cye urukumva ndikumva navuganye na Sabe umwanya muremure anyibwirira ko ari uguharabika uriya mugore nta kindi kintu na kimwe murabyo ko byari byasaze gushyira cyane yego ariko uyu munsi reka ndababwize ukuri iyi video ntimwumve ndi gutangara gutya urimo kumva ngo dufatangira principe yo kudasohora amakuru ariko hari n'izindi zitariye zirahari si John uyu nguyu yewe nkimara kubona ko ari si John waziri kodinze nahise nta n'ikinanarenze kuko ndamunzi si John uyu nguyu yaguye interview yego nawe yanabikoze nta kurikije uko yanabisobanura bikoze nta yindi tension yari irimo yo kuba yonda yasabye Sabe cyangwa nashyira hanze ariko pe hanga Sabe nta kindi yakora afite uburyo wewe yabyoroshya ubwe yabyoroshya bishatse cyangwa ashaka bigagumya gukomera yabyoroshya gute n'uyu Karara ndeba wisize umwanda ureba Godfather ubundi muri PR hari uburyo ushobora guceceka bikajya 50% iyo abantu badafite facts badafite evidence bavuga gusa aburi aho byari biriya ugomba kwacicika akavuga ati akicicikira bakavuga ibyo bashaka ariko mbonye uru ruhurirane rw'amaseri y'amavideo hano we ashobora kuvuga akabyemera kana sari imbabazi gahita birangira so bamutwara iki ubundi bo bitaho nindi so byarabaye byararangiye birahari so hari impamvu yatumye ajya hanze iyo ngizo ngizo zirahari singoba kandi zisobanura rero kuba byarabaye nta n'uwo bitaba rwose kuri isi n'abamarayika ngo baje mu isi barangije babonye abana n'abantu basanga ni beza bigumira mu isi baza kubyara abanake nkazwe we umuntu igihe ntago mbona ko we nta kindi yakora usibye kuvuga ati ok byarabaye mumbabarira ibyo birahagije cyangwa se agaciceka akigumira ku ikarayi yabyo kuko baragonye basohoreseri barazisohora rwose pe nuvuga ngo media inkuru zose twakoraga zarahagaze izina ni Sabe na ngwino ndebe nibo barimo bakora social media muri media mbese abahungu mu myidagaduro barimo baracuruza kabisa kandi nibyo kuko niba ariyo nkuru ihari ku muntu wari ufite followers bagera ku miliyoni ninde muntu ukurikirwa n'abantu miliyoni hano mu gihugu ni bakeya cyane ku isi ufite abantu miliyoni nta stade hano nta n'ikibuga tubona abantu bajyaho ku buryo wabasha kubabwiriza so ufite rero ni abantu barenze 150,000 bagukurikira kuba bavugwaho inkuru urumva noneho ni ibindi bintu noneho hakazaho n'uburyo izo nkuru zigira feedback kuko muri communication hazamo icyo bita communication process biraturuka hirya bigakora bikajya kwa receiver bikaza kubyara feedback so izo feedback zigenda zikora nazo ama cycle bikagera ahantu henshi so rero vraiment Sabe hano rwose aracyari bindi
oya ibyo ngibyo ntago mbivuze ngewe nibi ngibi twumvikana ikintu kimwe ibi ngibi bibonye none aha ntago narimbizi bibonye none aha naguhaye mu kigabana guhari moseri nyinshi cyane numiwe je narebye kirimo aho ngwino ndebe yararimo acatingana sabe amubwira ngo asohoke ari kumwe n'umuntu harimo harimo mbese continuity ya ntuza y'iki y'intuza y'event cyangwa se y'isaga yabaye mu yandi magambo ahanga hasa ngwino ndebe yarasohotse mbere yarasohotse mbere hari umuntu rero waruhagaye na ngwino ndebe nuvuga ngo sabe we yasohotse anyuza ahantu abandi bari mu yindi ntuza munguni niba narabonye aho sabe yasohoke ari ahantu yakubise rwose ubona ko n'ubundi yagize ibyago mbere uyu si John yari amaguru yavunitse mu maseri no ntabwo birababaje ntimuseke mu maseri no kuko n'ubyitegereza akagura aragiye aragakuba imizi y'igiti imufatanyije na no we yago atabashije nako impamvu uyu mugabo atasimbutse ngo bikunde yari afite akaguru kamwe kavunikiye mo imbere mu gipangu yavunitse rero bita imfunira yavunitse imfunira impfukunyira so urebye yasohotse mu buryo bwo kuri pressure yirukanka ameze nk'icyahunga urabona amufatiye si John yamufatiye mu kirahure we ntago yamurebaga ariko ushobora gusohoka umuntu akurebamo we imbere usohoka so arakata niko kumukurikira amubwira ati ariko ubundi sabe waretse ibyo bintu so urumva aragenda harya muri uramukoki aranurira so nyuma rero agaruka afata naho ngwino ndebe yaraje avugana n'umuntu aha rero niho yagiye agahita amenya ko sabe yamaze gusimbuka niho kujya ku muntu arimo bamuteruye nuvuga ufashe amashusho y'imbere mu gipangu niho bamuteruye we ntabwo yafashe ayo hanze ayo hanze ntiyafashe ayo hanze yafashwe n'undi muntu hanze hari indi timu iyo ni operasiyo iteye ubwoba bamukora operasiyo ni nka imve ni sinerije iba ni ya investigation ikabiza k'umuntu ntihataje ikintu rero ibi bintu nituza kubiha amashusho hanyuma uyu musore akaba yahuye na yagwate ko yagwate itatari mu Rwanda gusa sinzi ariko si byo ni Buganda ndabizi ko yajyayo urahazi tugende gake cyangwa se no mu Rwanda yago yaba nahara yaje byose bose yarayarinze uretse gato deja abamaze abafashe amashusho yamaze kugera i Buganda kwa yago ndakeka ko njyewe ntago nzi ngo bari hehe ariko ndabizi ko si byo ni Uganda arahazi nahabaye ntago yahaberwa birashobora ko yamaze kugerayo cyangwa se yago yagarutse mu Rwanda n'ubwo buri mpagazano not sure press barimo gukoreramo ariko kugera i Buganda ni igihe kingana iki bodi fada ntinuza n'amasaha make cyane kugera i Uganda indege ni iminota kandi nka yago kuri we iki nawe ni igicuruzo gikomeye cyane rwose ni breaking news kuba afite aya mashusho abizi ko abantu bajyaga impaka ngo kuki hagaragara yaguye hasi ntihagaragara ari mu nzu asimbuka noneho urumva yago kuza afite seri yose y'amavideo igaragaza uko yasohotse mu nzu uko yahunze agiye akagaragaza ngo ino ndebe mu gipangu nabonye n'igipangu kirimo abantu benshi kugeza ubwo bagiye guterura umuntu bakamuzana mu gipangu mo imbere urumva ntago ari ibintu byoroshye nuvuga ngo uyu si byo na zi situasiyo yose yari iri imbere mu gipangu kandi azi n'ibyabaga mbere hose usibye n'uriyo n'uwo munsi arabizi kugeza ubwo bamuzanaga bahamagara imodoka batekereza kumujyana kwa muganga urumva ko nkayagorora kuba yagira iyo breaking news cyangwa se yatangaza aya mashusho noneho birakura ba bantu bajyaga impaka twese ntacyo twavuga aho twese twibazaga kuki aya mashusho atagaragara ukabona kwibaza se ubundi nikaba ari akagambane kuki twese twibaza ni moto se yarasimbutse se ariko noneho kubona umuntu asohotse mu nzu Godfather ngewe nahise mvuga nti ubu nemeye nka 90% nta wenda ibisigaye ni nyirabyo ni gukwiye kubihandoringa reka tugaruke noneho muri kariyeri ya yuyu mujene sabe nk'umuntu nawe uyirimo kandi wimazemo igihe biraza kumugiraho izihe ngaruka kuko uko biri kose ntabigize ibyaha keretse uriya mugabo ntuza umugabo w'uyu mugore kandi nawe bari muri divorce ni umugore mukuru ntabigize ibyaha birimo tugaruke kuri kariyeri n'icyizere uyu mugabo yari afite
What do you think will be as a comedian Garuka Kokomo go with a more of his own? Of course, in Garuka Nagozaura, where Ujaban about Nova Quiz and Ujava Ribaku Z. Bujava Nakash, but even Judge. Now, Gawe, good father, we must have an onboarding Hamaraika. So Fatahumu, meaning about which he takes a zoo, could you? You had just changed the Changa situation in Nakaji, you look at Kuriwa Changa situation, wedding man anyway. Now we are affecting. So rero ntekereza ko kuri Sabey ingaruka ntizabura of course Roma yaranavunitse yagize ikibazo gikomeye cyane ikindi kumuryango we ingaruka zo zirahari nta uzu buryo azabihandura cyangwa se uburi muryango uzabasha kubyakira ikindi kuri kariyeri iwe ntekereza ko ashobora gukomeza agakora kariyeri we cyangwa se akanabihagarika so nyiri ubwitenge ntekereza niba ushobora kumenya uruhande ashobora guhagararamo ariko ingaruka zo ntizabura bijyanye kuri audience yawe uburyo abantu bakubona abantu benshi bazi ko umuhanzi munyamakuru wo bakunze cyangwa se mu social media influencer bavazi ko ari umuntu utakora ibyo bakora so bazi ko ari umuntu udakora ibyaha mbese uba mu yindi si abenshi niko bibwira kumva rero ko umuntu yabikoze rimwe na rimwe bigira ingaruka kuri bo nawe bikakugira ingaruka ikindi kuri community urumva nka Sabe Kalia uburyo yakoragamo muri editorial niwe yavuga kenshi ku bantu ku bagabo bati ngo bakajya mu bagore abagore batanye n'abagore abagore batanye n'abagabo abagore bahuye n'ibazo ku bagabo so kuba rero uyu munsi ahubwo nawe yagaragaye nk'umuntu usenya ingo cyangwa se ukora ibyo by'abandi bazakurira biragira ingaruka vraiment biragira ingaruka ugiye mbona ko byagira ingaruka ariko nawe ubwo ashatse afite uburyo yabikora bikorwa n'umuntu si marayika ashobora gusaba n'imbabazi abantu kasaba imbabazi audience yiwe kandi agahindura uburyo yabikoramo so ntekereza ko ubwe n'ufite decision n'ufite n'ikigomba kuba kuri we ariko ingaruka zo zarabaye niba ari we gitaramo se kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru buri saha buri every media every channel the social media niwe kugeza ubwo bakuririmba uba ujya deja wagiye mu ma history nyine ha musigamigani so urumva ko ingaruka wazibonye so ariko ni bisanzwe siyo wa mbere ku isi ndabivuga ubwiye ni n'abamarayika baraje bageze mu isi ngo babonye abana abantu babona ko ari beza misiyo barayireka ibyo bibyarira abanaki so ku isi wabonye uri yahoza ayobora ikigega cya FM hari abantu benshi abaperezida benshi bagiye bahura n'ibyo bibazo by'abagore ukaba wa imbaraga zawe zikarangizwa n'umugore n'umugore nawe imbaraga zikarangizwa n'umugabo so rero ni ibiri nomo ariko bijyanye na societe abantu barimo bijyanye no na audience yawe ufite uburyo ushobora kubihindura cyangwa se kwitwara ariko ntawe bitabaho gye ntago namuseka ntago namutera nugeze kubivuga uti Yesu yaravuze ngo nibafatiwe bamutere bose barira bati ituri mute natwara ari dutera rero mwenyewe ni mwenyewe Sabe ni ugomba gufata icyago ni ugomba guhitamo icyo gukora ariko aho bigeza ashatse yabyoroshye ntutekereza ko aya masaha Sabe ashobora kwitandukanya n'isimbi completely aya nagakora twabibonyeho kenshi cyane aho CEO twagiye tubona mu bigo bikomeye aho umuntu wenda Sabe iriya YouTube ntabwo tuvugiye ko idakomeye nka birabigo twagiye tubona ariko ntabwo utekereza ko aya masaha kuko nagiye kubona mu kanya deja yamaze gushyiraho umunyamakuru kandi ukomeye Tijara Kabendera niwe uri gukorera kuri Simbi TV. Sabe aya masaha ntiyakwitandukanya n'isimbi mu rwego rwo kugira ngo bitaza kwangiriza akazi akitandukanya nawe nayo aho naho birashoboka ariko ashobora gukora cya kintu cyo kuvuga ati sorry wenda kuri audience akanahagarika abivuze ashobora guhagarika abibwiye audience cyangwa ashobora guhagarika atabivuze giye kuri we mbona cyaba cyiza kujyanye namuye ikiruhuko nagabanye pressure no kuri we no kuri audience ariko anashatse yakomeza gusa gukomeza muri situation muri isaga biragoye Godfather naga macumu bayakira kandi abanyarwanda bamwe muri twe uko duteye ntitukunda dushima abantu iyo bari mu byiza kesho tugeze mu bibi bageze mu bibi ntituba tubere ku rwango urukundo twakangaye kabiri so ni ibisanzwe twese turabibona umuntu arakubwira ngo aragukunda ariko gatutsike gato gusa agutuke akugiri icyo yishakiye so Sabe niwe muntu ugomba kudesida kandi kudesida kwe biramusaba ubwenge
bwinshi kugira ngo business ikomeze family ikomeze nawe ubwo akomeze mu buzima bwe kubuzima ntiburangiye ubuzima burakomeje nubwo yahuye n'ibibazo burakomeje nyuma y'ibazo ubuzima burakomeza gutfada nawe urabizi pe sinawe wa mbere gye nicyo navuga n'abamuvuga bose arabizi ko twese ntaho tutafatirwa Imana ibiki kidukingirije uko bana biririmbye ngo cisha umuntu arafa baramuhamba anyway so ntabwo ngiye ku ruhande rwanjye kugeza n'aya masaha nta kintu uriya mugabo ntabwo yakoze nta crime ibirimo urumva umuntu wese keretse abantu keretse abaye mpwisa nkanjye kwa ntabwo nabwo kuko ndiye mpwisa kinyarwanda kuko nabivuga bivutse nabi ariko mwe bazima ngo buriya ngo munabikunda kurusha kurya ngo buriya ngo buriya ngo no kurya yewe nta kintu kindi utiri ibiryo niyo mpamvu ariko buriya ngo abandi ngo abantu barizima ngo batari mpwisa nkanjye ngo hari ukuntu ngo nibyo kurya umuntu aba yabura ariko ngo yabibona yamubona akavuga ati nyirabutisiga ndakurahiye ubiretse ubwo se waba utari ukabigira biriya nta waba utari ngo ubijyemo Godfather none se sabe ko atabivuzweho akiri gukorera bya binyamakuru yakoreraga agikorera igihe nahandi nahandi gusa buri wese ashobora kubibwira ko ahagaze nawe na azareba ari uko atabarutse babona ngo nta wirata ubutwara ataratabaruka rero uwari wese ashobora kumubaho nuvuga ngo uko utera imbere ni nabwo buryo bwo guhura n'ibibazo bitandukanye so iterambere ryawe ringana n'ibibazo byawe icyo ni cyo abantu bakwiye kumenya uko utera intambwe ni nako n'ibibazo bigenda bitera intambwe kandi uko zidaboringa nabyo biraba double ntuza ibibazo rero njye ntekereza ko rwose ntawe witabo Godfather uware wese byamubaho ariko bira nta cyaha bigize kuri sabe kwa kumugore batamureze nta nicyaha ubu nta cyaha afite ibyaha afite ni bya media nyine media yo ibiri byo tubona ni byo muri media iri gucuruza nta nubwo media rwose iri gukora icyaha ibyivuga ipa kuba ifite ibyishingiraho nyine ni ibyo ngibyo ariko umugore we cyo kozajya akamurega byaba bigize icyaha gishobora no kubajyana wenda kuri kugeza kuri gatanya ariko umugore we mugihe atara creaminga nta muntu umwe ushobora kumwakiza ibyaha ababivuga bose bavuga nyine byabaye ariko so barimo icyaha so umugore we niwe wenyine ushobora kubigira kumurega vati wenda wasebeje umuryango wahemukiye umuryango se niwe wagira iyi si nta bwihisho ndabarahiye iyi si nta bwihisho ifite ndakurahiye niba nta bwihisho ifite ye baba we ok reka tugaruke ku bantu muzi uyu munsi wagabo yabamerewe ate kuko ikintu bashije kubona twabonaga aryamye tutazi uko yavunitse ariko ndebye uburyo yavunye icyo bita anko ni akabumba muri ukuntu yagakubye hagati y'iriya nuva ngo nyiramuvumbi y'akaguru akayikuba mu muzi w'igiti kiriya giti bakita gute mu kinyarwanda reka turebe iriya mizi urumva iriya mizi uriya muzi urimo beto urebye uriya muzi kimeze nk'umuvumo reka nongere nkurebere neza witegereje uriya muzi ni ukuvuga ngo saba ahubwo akeneye gusengerwa ya akeneye gusengerwa no gusabirwa kuko ntekerezaho ku kiriya giti kimeze nk'umuvumo cyangwa avoka uno muzi rero wababaje mwihangane ndi kurira ntabwo nishimye sabe pole sana my friend ibi bibaho ku rundi ruhande nkongera nkambara inkweto z'umugabo wa ngwino ndebe ariko ngwino nde ngwino ndebe ngwino nde ndamutse mbivuze byaba ari ugutukana ariko sindi bubivuge nyarwanda ariko nk'abantu bemera ikinyarwanda cyangwa imigenzo ya kinyarwanda babyita tera umwaku simbivuze nabi simbi bujye nabi ngo abantu banyumve nabi so isomo cyangwa mbabarira umpera abantu impano ariko nawe ngufite nk'umubyeyi mpera abantu impanuro njyewe se mbera abantu impanuro especially igitsina gabo
hanyuma nitugera kuri ngwino ndebe ndaza gusaba abagore aba sorry ndaza gusaba abamama mu mpere ngwino ndebe impanuro ibi bintu reka mbibutse ko ntimwari mwumirwa kuko njyewe ntabyo nabonye ariko narose ngo harandi ma video ntabyo ntayo nabonye n'amaso yanjye ningi ntayo narinzi nyiboneye hamwe namwe ntabwo narinyizi ariko amakuru mfite ngo buriya ngo muri iriya ntuza hari amakuru mfite ngo hari indi video ngo buriya ngo ntabwo ngo yari yambaye ngo isengere oke mpera abantu impanuro mbera abantu impanuro hanyuma ndaza gukoza ikindi kibazo cya nyuma njyewe ntabwo navuga ngo ngiye guha abantu impanuro gusa iyo navuga nko ku bagabo ukurikije nk'aho Sabe yari ari nyine hari uburyo ibyo bikorwa byose byakwiye kuba bikorwa mu bwenge kuba wajya mu rugo rw'abandi noneho Sabe wari ufite amafaranga hari uburyo agomba gukora kwiproteja singiye kwigisha abantu uburyo bakora amanyanga ariko kwimenya umuntu wese akwiye kwimenya ukimenya urwego rwawe ukimenya n'uwuriwe iyo bidashoboka urabyihorera uko utanabikoze ntago wapfa so kwimenya kuvuga ngo urebye ahantu yasohotse bafashe amavideo kiriya gipangu ukuntu kingana abantu bakirimo bigaragara ko rwose nawe yatanze inzira yo kuba yaba iciro ry'imigani nawe nk'umustari nk'umuntu abantu bari bazi bagomba kugira so bazatekereza impamvu abastari bo mu bindi hugu bagenda bihisha ikibazo nibaza ni iki no kujya reka kubaza ikintu kimwe ikintu kigaragaza noneho hanga kitanukina dukonfaminga ko yari afite ibyahunga bitwaye iki kuba yari gusohoka nk'ibisanzwe naje gusura abantu ahangaha nibyo ndi kukubwira ko harimo akaboko kabo yari yaje gusura nabyo nabitekerejeho ko yahungaga iki nabitekerejeho ubona ko harimo conflict itagaragara hagati y'uriya mugore umubyeyi bakundanaga bivuga ko bakundanaga uburyo we kuki niba hari iwabo nk'uko bivuga kwa mukuru we yari afite uburyo bwo kumukorera protection kuko ntekereza ko ingaruka zo guhunga kwa Sabe yagize ingaruka zihunga ihunga rye ryazanye ingaruka nyinshi cyane zamuviremo kugwa agakora impanuka kuba abantu bari kumwota uyu munsi none ariko kuba abantu yagusanga mu rugo ikindi biravuga ko umugabo ntiyabanaga n'umugore aho bari bari ntabwo ari mu rugo rw'uwo mugabo hari mu rugo rw'undi si no mu rugo rw'uwo mugore ntibaza ko nta kintu cyagomba gutuma Sabe ahunga yagomba kuba hamwe rero kukubwira ngo uhunga ugende hariya yari ari nta protection bamukoreye so nabo bameze nk'aho bamutanze kugira ngo yotwe cyangwa se kugira ngo abantu bamwote kubera ngo sohoka noneho nta nzira nta nakubwiye ngo nyura ku muryango n'ugiye gusimbuka aho ngaho bagujyanye bigaragaza ko kugushora ni ukukwinjiza mu mwobo cyangwa zo kwinjiza mu muriro bawureba hariya harimo akantu no kudatekereza godfada buriya the way uhuye n'ibibazo ariko ni nabwo buryo guhita ukora reaction mu guhita ukora reaction wakwiye no gutekereza si icyo ngiye gukora ntabwo kibungire ingaruka ni gute nshobora kuba nahagarara hamwe kandi nkangana nabyo kubera ko icyambere cyo niba nkukuru yarasohotse ntiyari yambaye imyenda se n'inkweto n'amataratara n'ingofero n'inkweto iyo hagarara hamwe se bari kumutwara iki ninde muntu wazanga gukurikirana so hari habaye uburyo bw'urwikekwe rukomeye cyane kuri Sabe urwikekwe rwanamukurura ibyago ikindi abamo uburyo bw'abantu bari bari hariya bamubwiye ngo asohoke nabo ubwo bari bakwiye kuba bamubwira bati tuza ube hamwe niba kuko ntacyo kwikeka kereka niba hari ibindi byabaye imbere nk'uko bivugwa byatumaga avuga ati kuvugwa nta makuru mbifite wari kurekanze ngo w'amakuru hari video yinjira urumva hari video mu nzu zo mu nzu nuvuga ngo iyi video ya kabiri urumva utegereze nk'izindi eshatu rero ahangaha nahita mbona ko harimo umutego wigeze no kubivugaho we na Clement muvuga muti byaba ari umutego hagati y'abagobwa babiri bombi ba mu Rwanda bati byaba indi tumuhombe cyangwa se kanihimure byashoboka izi video nzibonye nkabona ko zigeze zisubiza aterwa nuko nzazibona
aho